urumva icyo gihe nyine nagiyeyo ngezeyo ashaka kumpipiza byari aka director Imana imbabarire twigeze kurwana ni umudirector agaraka director ni umudirector rero iyo umuntu yisuzuguje mwaje kurwana yego bigenze gute yego nje yarambwiye nibwo nari nkigera muri sinema gutyo gutyo arambwira tugomba kuzuga gafata script niwe sinari nzi ngo nibiki ndajya gufata script arambwira ati hanarana handa ngezeyo nsanga niwe uragenda twararwanye nsiga isakoshi yanjye nimba kiyigira nimba nayigira simbizi ariko nayisizeyo script se warayibonye yarayiguhaye ntayo nabonye yari ari kumpeshya kandi uwo mu director arakomeye cyane akora amafilime ya dance ngwiki ariko icyiza cy'abantu bose baramuzi ko ari ikirayi yarasebye nawe nubwo nyine wenda atapfa kubyemera yuko yaraseburujwe kuko nyine nta muntu umucira kari urutega usanga bose bamuvuma rero urumva akazapfa nabi turagusuje kandi tuguhaye ikaze ukurikiye Ubuhamya TV reka twizere ko aho dukurikiye uherereye hirya no hino hatandukanye ukomeje kugenda ugubwa neza cyane nitwa Obed Bizimana dukorera mu Rwanda mu mujyi wa Kigali nyuma rero dukurikiye uri mu ntara uko arenye ndetse no mu mujyi wa Kigali nawe tuguhaye ikaze hanze y'u Rwanda mwese aho muhere mu bihugu bigiye bitandukanye bigize isi namwe turabasuje cyane nkuko bibona rero kuri kamera ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane tugiye kuba tubana agenda duha ubuhamya uko yagiye akora kugeza ageze uyu munsi abenshi ushobora kuba mu buzima filime agiye atandukanye ariko nawe niba utanamuzi ugiye kumumenyera muri iki kiganiro kubera ko aratubwira bimwe mu bintu byinshi bitandukanye umeze neza cyane urasa neza ariko n'ubundi we buri gihe duhura usa neza n'umugisha ibanga ni irihe ni ukumenya Imana ibanga ni ukuba baramenye Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe bimwe mu bintu Yesu Kristo atanga ndabizi ko atanga byose atanga amahoro atanga iki ni na byiza cyane kuba utangiye mu kiganiro uri mu mwuka birasa kugenda neza cyane ari umwe mu bantu navuga ko kuri iyi mihanda abantu benshi mushobora kuba mwaragiye mugongana bitewe n'ibyo ukora umunsi wawe kariyeri yawe ubuzima bwawe muri iyi minsi bihagaze gute ikaduheraho umunsi wanjye muri iyi minsi iminsi myinshi mba mfite akazi ariko umunsi wa gatatu njya gusenga amaterano yo kwirirwamo indi minsi yose n'akazi ku cyumweru ntabwo njya gusenga mfite nyine akazi usenga kuwa gatatu indi minsi yose ugakora ni sawa cyane ninde turi kumwe ni Zera Bahati ntihinduka umukobwa dutuye hano muri Kigali ni naho navukiye mfite mama na papa ni nabo tubana n'abavandimwe banjye yego nkaba ndi umukinnyi wa filime haba muri iyi minsi ngiye no gukora shop yanjye shop imyenda aho yenda aho ndahari cyane kuza soka twambikira ubuntu oya ibimana we inshuti zanjye rero mwe mugomba kujya mu mobu dufaranga twinshi nkareba ko nakiteza imbere oya ariko twebwe ntabwo bigoye twebwe tuzajya tuza twamamarize natwe duhe serivisi yego tugurane urabizi ko kera habaga icyo bita barter trade guhinduranya ibyo ufite n'ubundi nabyo biwanye n'amafaranga yego ni byiza cyane rero nishimiye kubana nawe ku Buhamya TV ntekereza ko turibuze kujyana ikiganiro cyiza kandi kiryoshye tugomba kujyana ikiganiro cyiza Imana ibidufashemo yego reka dutangire urugendo rwawe uyu munsi turakubona mu mafilime agiye atandukanye benshi baragukunda kubera role ugenda ukina amafilime ugenda ukinamo ariko Zera Bahati yatangiye gute yisanze muri sinema gute nari ngeze muri Sina 5 icyo gihe naje guhura n'umuhungu bita Musa ukina kwa Papa Sava yego inshuti yanjye biriya cyane dufitanye amateka ni nawe muntu watumye mbyinjiramo kuko ntabwo ari ibintu najyaga niyumvamo ngiye nakuze ubundi nzi ko nzaba umunyamakuru numva nzaba umunyamakuru ariko uko ngenda nkura nyine ibitekerezo urabizi bigenda bihinduka ubwo ngubwo Musa twarahuye uri kumva tumaze guhura
icyo gihe bari zacu yari yashutinze iriya filime bita Kariza Onekariza Karisa maybe niyo yego oya niba ariyo bitanga igeno ibiboro nk'ibyo arampamagara arambwira asezera wansanze aha ngaha hari Nyamirambo ko bakeneye abakobwa kandi numvise abantu bakeneye urimo ndabyanga ndavuga wapi arambwira ati ntabwo uri bukora ibintu byinshi rega ndagenda mu gukora akaboro bari bamaye gukora agaseni nkakora neza pe umudirector ahita nyaka contact ndikumva kunyaka nimero rero nubwo buryo nahise ninjira muri sinema ko nyiratangiriye mu ndoto ubundi cya kuri televiziyo Rwanda ariko mu rugo ari ibisazi urumva rero nkiri umunyeshuri indoto yigezemo gute urumva icyo gihe nagiye ngiye gufigira yego umudirector nyaka nimero kuyifata rero yaje kumpamagara njya gukina ndi umusheri wa Serugendo yego yes ntagiye gukina rero mu rugo iki habamo ibintu by'ibibazo batabishaka banza wige ibyo bindi uzabijyamo nyuma nibwo nahise nanone nkatira nsubira kwiga ariko nuko nguko urugendo rwanjye rwatangiye muri iyo minsi naje guhita menyana na ba Regisi buriya ba Regisi twatangiranye tangira kujya dukinana ndi umunyeshuri nkajya njyayo naniyambaye watangiranye na Regisi cyangwa natangiriye muri izo ariko urumva ko iyo ngiyo nahise nyireka bitewe no mu rugo wenda avuga mu myaka Regisi igihe yatangiriye oya ntabwo natangiriye rimwe nabo nyine ndi kuvuga wewe uri gutangira abantu base nabo bansapotinze bamfashe ukuboko ya harimo uwo musiri yakino kwa Pasava hakabamo na Regisi nibo bantu mvuga bampushinze ndazamuka sanga mbikunda nsanga mbyiyuvamo ariko hari na nyogokuru wanjye mama Nick uri avukana na mama ubyara mama nawe yabimfashijemo urumva mu rugo bakomeje kubyanga ariko agerageza kubibumvisha bwata umwana nimba abikunze ubu njye sindi umubyeyi mukuru kandi nta kintu binwaye mureka umwana akora ikintu ashaka nimba ari ubwo burara no mu rusengero na hehe hose uburara babuhakorera yego nuko nkomereza nyine ndakora niba mbyumva neza usa nk'umuntu watangiye sinema nawe utayikunda oya ntabwo ariko ntayikunda warabikundaga ariko ntabwo narabikundaga kuko biri muri navuga muri range imwe no kuba umunyamakuru si bimwe nyine ibintu kugira icyamamare njye no ku ishuri nari umunyamakuru abana twiganye imana we twize ku bigo bimwe baze kubyandika muri comment bakubwire nari ndi umunyamakuru gutya yewe numva nzanaba umunyamakuru ako biza nyine kugenda bihinduka ntisanga mbaye umukinnyi wa filime ariko nabyo ndabikunda rumwe mu bantu bagaragaza ubuhanga budasanzwe reka mbivuga uko ni muri iyi minsi baguhaye igihembo nk'umwa upcoming actress yego w'umwaka bivuze ko ibyo ukora ntabwo ari twe twenyine tubibona n'abatanga ibihembo barabibonye barakiguha ni igihembo kivuze iki kuri kariyeri yawe ni igihembo wafashe nyine ntabwo nabisobanura cyane kuko urumva ni igikombe cyanjye cya mbere so ni umugisha niko nabivuga kuko ntabwo nari ndi kwikompetana ikindi byampaye motivation kumva ko ngomba ahubwo gukora cyane gukora cyane kurusha uko nakoraga it's a blessing ni akantu kiyongereyeho nyine urumva bampaye na certificate urumva aho nyine hagize n'umuntu mbaza iki hinatana namwereka uretse ibyo by'igikombe na certificate yuko ndi best actress navuga ko ari mwe mu bintu byiza abandi mwari muhanganye ego cyangwa se mwari muhatana icyo gihembo biba byakunze iyo baguhaye igihembo hari reaction bagira baki wabashije guhura nabo cyangwa se abakubwiye wabonaga babyishimiye kuko hari ukuntu batanga igihembo ukabona bajyaye nk'umuntu bamwe bavuga ko atagikwiye ukabona bagenzi babo baravuga shawa happy pe uyu muntu ntabwo byari bikwiye reka nkubwire jewe nkanjye nyine abo twahuye barabyishimiye barambwiraga ati ni ukuri warakoze cyane ahubwo iyo batanakiguha bari kuba bibye kandi n'umuntu wese nyine wabireba barabizi ko nyine narakoze pe ariko icyo si cyo cy'ingenzi kuko harimo n'abandi bibwe yego
ukareba umuntu ukabona ni umuhanga tutari no mu cyiciro kimwe ari muri projet nyinshi kuba muri projet nyinshi ntabwo byo bininze ko umuntu ari umuhanga ahubwo ari ibintu nyine hari umuntu ureba ukavuga ati pe namenshuri nk'umuntu umwe nka Celine K uriya muntu iyo atazamo ibintu by'ibimenyane n'iki bamuzi nka Aline bamuzi nka Koko yego uriya ngende umuntu utanga award she's the first one nari guhereza igikombe nkavuga kabisa kuko n'usana umukobwa ukina neza arakora kandi akorana nyine aranitanga ntabwo ari gukora gusa nyine sinzi kuko ngira ngo ndi guhangana nawe wari mu ba best actress of the year nge ni mu ba upcoming urumva rero kandi ntacyo abantu bahaye ngo iki cyabaye best actress of the year harimo nabo tutazi nyine gupfa kuba baragize gutya ubundi ibintu bya ruswa bizarangira ryari ubaryo ubona ubahaye umuntu igihembo cy'umukinnyi w'umwaka wowe uri umukinnyi utanamuzi natwe nyine turi mu gukompeta dutamuzi tukabona yabonye nga award ukibaza uriya yakiniye utanamuzi kandi ubundi abakinnyi twe tumenyana mbere yuko audience imenya abantu twebwe kuko tuba duhurira ku masite cyane twe tubanza kumenyana nyine nta kundi buriya amakosa agenda abaho aberaho kugira ngo ubutaza gusorwe niki kikumotiva muri uru rugendo famille yanjye okay byagusabye imbaraga zingana gutera no kugira ngo bakomveke papa yajyaga nk'ahantu yajyana agasanga bari nko kureba filime nk'inama akabona nyine akabura we nanahita avuga ngo uriya n'umukobwa wanjye akabona nyine abantu bari kuvuga wawe zera papa nka noneho yagera mu rugo akavuga ngo uko nagiye kwa runaka ngasanga bari kukureba ngo umwana wawe nyamara bya bintu mpinga gutyo nyine cyangwa mu rugo haza abashyitsi na bakambwira bavuye suza abashyitsi nari ngiye kubasuhuza bakikanga uzera singwiki nyine ukabona abamama nabo baba excited birabanejeje noneho bagenda bahereza agaciro bya bintu nkora ariko baje kubereza agaciro cyane hatangiye kuboneka income babona ko ibintu dukora uretse no kuba wenda ari ibintu bituma abanyarwanda benshi tubakipa tubanye n'ibyo basabwa babona yuko binaduhereza amafaranga nk'urubyiruko kuko nyenda urubyiruko nta mwana ngira nta nubwo nubatse nta kibazo nagira ndi gukina filime mba mfite amafaranga yanjye urugendo rwawe muri sinema ni urugendo runini ni urugendo rwagutse uyu munsi wakubaza amafilime umaze gukinamo wamenya umubare oya ubwo nahita mvuga izo nibuka mperukamo ubizi uherukamo wibuka ziri hafi ukekeza ko zageze ku bantu benshi uvuga ngo abantu bashobora kuba barazibonye hari Fefresh hari Mutoni series sindazibuka neza hari ubugome bwe agahinda k'umubyeyi Angelina n'icyuho yego zera ukunda gukina ushihagurana cyangwa se uri umukobwa ufite umushiha uri umukobwa uvuga nabi ku buryo abantu ntabwo urahura n'umuntu ukabona nyine akugezaho akabazo njyewe icyo kibazo nyine nkunda guhura nacyo ariko ubu ntabwo ni ikibazo kuko ni ibintu namenyereye twaba turimo tugenda tuvuga ku bantu bagenda batwara ibihembo bamwe babikwiye abandi batabikwiye ariko nanone utubwira ko ku mbaraga byagufasha kugira ngo ababyeyi bawe babyumve uyu munsi uri ku rwego rwo gutwara award ni kimwe mu bintu kigaragaza ko utayobye inzira wafashe kubera ko buriya iyo umuntu ateguye ibintu atari wabyiteguriye bakaguha igihembo mu bantu barenga 30 cyangwa 40 ni igihamya kigaragaza ko bya bintu ukora ubikora kandi ukabikora neza uyu munsi zera muri sinema atekereza gukora iki kwaguka bimeze gute uwatwaye igihembo cy'umwapcoming bivuze ko ukeneye kujyana no muri best ukava mu bapcoming ukora gitwaye hanyuma ukaba n'umuntu ujya guhatana n'abari abagezweho bandi bakomeye ibanga rero ni irihe cyangwa se ubitekereza gukora iki kugira ngo nanone uzongere kubona igikombe utazatahira cya kindi kimwe gusa ndatekereza ko ngomba gukomeza gukora cyane birushiko nakoraga Imana igomba kubimfashamo ikindi abanyarwanda nabo bakomeze badusapotinge biriya bajye bareba filime zacu cyane nabyo birafasha
uzi sibyo bakomeza gukora role zose nkazikina neza none abavuga ngo nkunda ngo ndi umugome babitewe nuko babibona noneho nkakina uburyo tuzaduhura ukiruka bavuga ari diamond kandi nta mutima mubi abantu bakuzi barabizi ko ya kamera barabizi ko naribi ariko abantu bahura nabo bambabarira njya mpura n'abanobe nkabura barirutse nkabura bamama bararebana nkufise umuntu ni gute nyine ashobora gukina ari umugome kuko abantu bakamubonamo bwa bugome njye ntabwo ndi umugome nuko ziriya ni isene baba bamaye ni ugukina ni akazi ntihakagire umuntu duhura ngo mbone ari kwikanga mbone yatinye kunsuza ndi umuntu usanzwe ndi n'umwana mwiza cyane ariko abenshi nyine iyo mbibonye andeba akavuga nkabona ari gupenga filime agatinya kunsuza mpita nishanutse ambwira bite agahita avuga ni wowe se uri umwana mwiza uravuga nkumirwa Yesu mujye munsuza di ntabwo ndi igisimba noneho hari wanditse ari comment yize kubona shayiransetse ngo kazira akagira umushangu niyo mpamvu katabyibuha Yesu we ngo buri yagiranye ababyeyi mbere najyaga ndeba comment nyine nkumva zirambabaje ariko ubu ziramotive ndavuga wow nimba nakinye ndi umugome nyine kuko akabona ndiwe byahatari damenzi ko ibyo ukora wabikoze neza kandi kabisa nabikoze neza navuga kuri umwe mu bantu bakina amasene menshi amarole menshi atandukanye navuga kuri no mu bantu batikomplika rukondo buriya mukobwa umuharoro kumva wenda nayishaka wowe hari role wanga uvuka bayisinayikina je role yariyo yose ndayikina kandi mba ngomba kuyikina neza ku buryo nyiri proje nyine avuga ati maye ikintu cyiza kirenze icyo nari nkeneye nyine nibwo mba numva mbaye satisfied mba numva binejeje kurusha uko wakorera umuntu kumva ngo ariko ngo hariya ngo nyine Imana ibinshoje nge najya ngukinira ibintu birenze ibyo wansabye ariko hari rero rimwe nyine mba numva ingora ariko nkayikina hari role waba hari nk'igihe wigize gukina uwo umuntu akakubwira ukinnye nabi cyangwa se wanyukiye poroje niyo mahirwe ngira ni ukuri ko Imana yo mu ijuru nta hantu na hamwe proje nimwe ndajya gukinamo ngo mveyo numva hari feedback mbi ni umugisha mbishimiye Imana ntabwo wabyumva mbwenda proje yahagarara nubwo byagenda gute ariko mava nyiri proje basi avuga ati kabisa nyine uriya mwana nyine mbishimira Imana ni nkande muntu mwakoranye akakubwira ko wabikoze neza nawe rwose kayabanika ukavuga ngo ibi bintu birashimishije kuba n'uyu muntu n'izina afite muri uru ruganda ashobora kuvuga ngo zera ibintu wakoze wabikoze neza ndavuga nk'iriya filime ya Fidia Love and Secret iriya yego nk'iriya hari igihe twe turi kwishutinga nabakoreye sene bose ba mu matipu bose nyine Gahima Auxile akina yitwa Gahima akina yitwa Shema Munimba ya Ravi ahita azatisha iyo umuntu agiye nyemeje ndemera nuga mbe dure kuri seti zera turi no gukinana nyine gutya ateka iyo umuntu anyemeje ndemera abankubise ibiceri Fide na Fide nura akina ngo yitwa Kokongo Matibori yego kandi na Fide urabizi kazi gukina na Gahima Goreti yes bose nyine mbona bishimye nyine abantu bose bari kuri yo seti ku buryo director yahise avuga ati iyi niyo seni yonyine ncyuye umunsi wose naricaye ndishiba ako muri abandi byabarakaje ntabwo kabura muri abandi benda nko kurira ariko nyine abandi nyine bafite umutima mwiza iyo umuntu akoze neza ugomba kumushima hari nk'akagambaniro bwakorerwa muri sinema ntabwo kabura nshuti yanjye nta na hamwe ibyo bintu bijya bibura ntabwo bibaho no mu nsengero ariho hantu umuntu yagahungiye bibaho niyo sosiyete tubamo ni nk'iki bagukoreye ukumva kigukoze niba utavuga wakigukoze umukobwa yari inshuti yanjye nkagenda nzi ngo agiye kwishimira nyine nkamugatisha kwa mbere twe nzaye gukina kwa runaka atari ko mfite ikibazo cy'uko wenda amasaha yabo bambwiye ko batinda kuko mbimubwiye agahita ahamagara wa muntu mubwiye amubwira ati yambwiye ko adakeneye gukina muri filime yawe ngo mutamutinze ngo uri kumwihomeka nyine akaniranye pe sha ako kazi naragahombye ariko mitamvuga ati Mana yo mu ijuru nahise mvuga ati Mana yo mu ijuru ariko Imana hani beri muhanga uzo mukobwa nkoze ibyo bintu mbaza ngo ari projet nimwe akina mu hari nimwe ko je biragushimishije
bitanshimisha nimba umuntu ashobora we ibaze njye wewe ubwiye ikintu nk'inshuti yanjye ngo nzi yuko ugiye kwishimira iterambere ryanjye nzi ko ugiye kutuvuga ati yego sha Imana ishimiye wow ugahita uhamagara wa mabuje cyangwa se wa mubosi nakubwiye ugahita umubwira ati ego ko zera ntuzamushobora arakererwa kuri seti agira ute inshuti yanjye ukabikora nta kibazo ku kazi nk'agahomba nyuma nkazanabimenya none wundi waneranyijeho nyuma ahubwo agasangura umwana mubi bitabaho akanicuza impamvu tutakoranye ariko ukura kuzi ubu aka kanya bazi kuri abo bose yagiye abwira ibigambo nta na projet n'imwe arimo wese iwe mwigize muhura mu biganiraho njyewe nawe mwigize mura mu baganira umuntu wakubanje yanakongera nujya ugira amahirwe yo kumenya umuntu w'umwanzi wawe ujye umugendera kure umwereke ko nta ribi nyine umugendere kure wirinde ikintu kindi cyamuhereza umwanya mu buzima bwawe wowe ngize amahirwe mbonye inzoka igiye kundya itarandya ngo ndongera nyegere ngo nyibwire ku cyo yari ugiye kundya yahita ifatirana none kandi nugira amahirwe yo kubona umuntu kwanga umuntu ushobora kuguhemukira umuntu ushobora kukubuza umugati umuntu ushobora kukwangiriza izina umuntu ushobora kuguteranya n'abantu bose bakakwanga uzashimira Imana kuko Imana ni ikintu gikomeye Imana ibikweretse ntekereza yuko bajyaga babimbwira ngo inshuti yawe cyane ni nawe ushobora kukubera umwanzi umwe wa wundi nyine utabasha kwikuraho narabibonye kuko muntu yanyigiraga inshuti nkabona utuntu twanjye twose aradushegeye nkajya ngo nukuntu nkunda ariko nyuma nibwo nasobanukiye yuko iryo ngiryo ari ishyari ubwo mwari inshuti bimenya ndi ikigoryi nararize maze kurira muri igiki ni ukuri kw'Imana nyine abantu benshi bazi ko mfite umutima ukomeye ariko nta mutima ukomeye ngira nyine byarandenze bimaze kundenga ndarira mpamagara inshuti yanjye y'umukobwa ndabiyibwira ifata umwanzuro wo kumbwira ati tumuhamagare ndavuga toya mureke icyiza nuko muzi bazi ko yaramaze kunkora ibyo bintu nko ku bantu bagera kuri 4 zatinye umuntu ushobora no guperereza umuntu mukundana nawe akamuhamagara akamuguteranyaho kandi koko ibyo yateranyije bigateranyika bigakunda ubwo nyuma wa muntu akajya avuga ise kuki umukobwa buri gihe ambwira ibintu kandi ngari inshuti yawe yakabaye nagukingira ikibabo nyuma bose baza kumumenya akikiza shamana ndagukunda Imana nijyemera yuko duseba hari abadusebye babandi badusebye igisebe cyacu nibo gihindukira kigafata ansebye azi neza ko ngiye guseba ariko bigahindukira akaba ari bijyaho agaseba ko kakandagara akandagara njye nta mwanya mfite wo kwirwanirira nk'umuntu nzajya mbiharira Imana igenda indwanirire kandi Imana yo ishaye kurwanira nk'Imana njye nirwanira nk'umuntu bikaba byanamviramo gukosa iki ariko Imana tujye tubiharira niyo ibizi hari ibintu byigize bikubaho muri sinema uretse icyo hari ikintu kigize kikubaho ukumva ucitse intege ukumva wakicara mu rugo ukaba ufashe nk'agapoze muri sinema wenda ndeke kuvuga kwireka ukumva rwose ndigera ntekereza kureka sinema ahubwo nigeze icyo gihe nabayeho nihebye nyine nkajya mbona abantu bose nkabonamo abanzi kuko nimba inshuti yawe magari ishobora kugukora ikintu nk'icyo abandi bose uhuye nabo uravuga none uyu we yanantemagura yes nkabari nubwo bampaye akazi bite nuko nzi ko hari umuntu umwe yanteranyije nawe muri abo ako kazi nkakanga harimo ahubwo nahombye akazi kenshi kubera nyine abantu ako nyine urakomeza ugafightinga ugakomeza ugakora yego ugera aho ngaho uriyakira byagenze gute kugira ngo jewe umuntu akamemukira se ngazi ngo ngashaka ngo kunkura ku murimo yewe we umva wa muntu we sha uzampemukira uko ushoboye kose ariko in case nyifite amaboko nkifite umwuka nzakomeza nkori ujye ubona biragucanze vuga se umuntu kone namwiciye amayira akaba akiri gukora bimeze biti bimuyobere nicyo kiza nicyo kiduhimira abanzi uzi iyo umuntu yicaye yarazi yuko nyine ngo yakwangirije inzira ugomba gucamo
yagufungiye amayira akajya kubona akabona ahubwo ego mwana uciye muri kaburimbo abona ko yakoze ubusa. Ni ikihe kintu kigukundisha sinema cyane? Wayigezemo uyirimo, ni ikihe kintu kigukundisha sinema cyane ku buryo nyine wumva utagomba kuhava? Nuko ari akazi kanyinjiriza. Nta kindi kintu ugira ukora uretse iyo shop atugiye gufungura? Na projet zanjye kuri Zera Films bajye bagenda barebe no kuri Zera Vibe. Nta kindi kintu nyine ngira ngiye. Byagutunga? Akazi katunga umuntu? Kagutunga. Wabishyizemo amaboko n'umutima wawe byagutunga pe. Nese si bitunze abantu benshi cyane, si bitunze imiryango myinshi cyane, birabatunze. Rero n'akazi keza, n'ahantu umuntu agira akibagirwa ibibazo nk'iyo muri kuri set mwese Imana nyine wibagirwa yuko wavuye n'iwanyu ufite ibibazo. Yego urahagira ukisanzura mugasika mukaririmba iki ibibazo wongera kubyibuka uvuye kuri hoteli. Ukunda kugaruka ku kintu cyangwa se abantu benshi tuganire bakunda kugaruka ku kintu we bari kuri set biba bimeze gute ko abantu benshi numva bishimira kuba bari kuri set? Ni kubera iki muhakunda cyane? Impamvu nuko nta mwana nta muntu mukuru, twese turangana, nta producer nta director nta twese tuba turi bamwe. Uretse nyine gushiramo respect ukavuga uyu muntu nubwo turi kuganira ngomba kumwubaha ariko muba mwabaye bamwe. Yego. Ninde muntu muri sinema ureberaho by'umwihariko mu bakobwa cyangwa se ku gitsina gore ureberaho ukavuga ngo uyu muntu nkurikije uko sinema ye cyangwa se urugendo rwe rwa sinema ushobora kuva nayisomo? Ni Mama Nick. Mama Nick. Kubera iki? Kubera ko ni umubyeyi mwiza, ni umubyeyi twese dufatira icyitegererezo, ni umubyeyi watangiye kera. Ikindi kandi kugeza ubu ngubu nta case n'imwe yari yamuvugwaho. Kwa kundi usanga abandi bagore bagira ubugambo ubutikuku ugasanga ari nko muri case na runaka ngo bashwanye. Ni umubyeyi nyine wujuje ibyangombwa byose by'umubyeyi muzima. Ni muzima, ni mwiza, ni umwana mwiza, ni umubyeyi ujya inama, ni umubyeyi wisanisha na buri muntu bari kumwe atitaye ngo ari kumwe n'abandi. Abo bantu bose abagomba kubana nabo kandi bagasuzanya neza akitahira. Mwari bwicare akakugira inama cyane nk'umwuzukuru we? Cyane cyane, kandi ntago kugira inama ngo nk'umuntu ukuruta kuko imyaka ndimo yaciyemo ako kanya yigira nkaho mu ngano. Imana imukomeze imutize uburame nukuri, kuko kubaho kwiwe ni inyungu za benshi cyane cyane ko afite n'ishuri bita Iwacu ku Ishyiga. Abantu benshi bashaka no kwiga gukina, bashaka kujya muri sinema bakorera ku kagari ka Rwamparo, wabishaka yazajyayo ntago bahenda. Ariko abo bana bose bariyo, ushobora no kuhagerera umwana udashobotse ariko bitewe n'ibiganiro bye n'inama baha ujya kuhava warabaye umwana ufite umurongo muzima, ufite ejo hazaza pe. Ni nk'akahe kantu kamwe yakuvunguriyeho ushobora nko kutubwira uvuga aka kantu karamfashije n'ubu ndacyakagenderaho? Rimwe yigeze kumbwira ngo ntuzigere usuzugurira umuntu uko umubonye, kuko we ashobora kukwiyereka nyine bitewe n'uko ashaka ko umubona. Yarambwiye ngo ntuzigere usuzugura umuntu bitewe n'uko ako kanya uri kumubona, kubera ko umuntu akwiyereka uko abishaka. Ashobora kukwiyereka gutyo bitewe n'icyo ashaka kugeraho, ashobora kukwiyereka uku nguku bitewe n'icyo ashaka kugeraho. Icyo kintu rero iyo maze kukibona ushobora guhita nihindura mu isura utari wambonyemo, bikaba byanagutera nyine urujijo ukavuga se gute ubusabwa kubaha umuntu wese uko umubonye uko ari ukabimwubahira, kuko we never know what tomorrow bring to us. Ni sawa cyane. Hari bimwe mu bintu ujya ubona muri sinema ukabona byahinduka byinshi cyane. Nk'urugero hari abantu baba bironda nka timu runaka, ugasanga hari timu mana bahora bakura ari timu agatimu ukabona ntiyakiramo umuntu mushyashya, ntiyavuga yenda ngo uyu muntu azi gukina ngamuha akazi, ukabona nyine akoresha abantu bamwe, ukabona yafashe nk'umuntu aramurindagije ngo agiye kumukinisha muri projet ye, akamutaho ngaho agakobeza nyine akamera uko. Iki kirimo muracyahinduka muri sinema, ruswa.
abantu benshi bakunda kwaka amafaranga abantu kandi ugiye gufasha umuntu ntago wamwaka amafaranga. Ibindi hari abadirector bananiza abakobwa bashaka kwigira muri sinema. Mushaka iki? Ngo bashaka imipuri. Imipuri muzayikura byara ka director Imana imbabarire twigeze kurwana. Ni umudirector agaraka director. Ni umudirector. Rero iyo umuntu yisuzuguje. Mwaye mugiye kurwana? Yego. Bigenze gute? Yego. Nje yarambwiye nibwo nari nkigera muri sinema gutyo. Arambwira tugomba kuzugafata script niwe sinari nzi ngo ni ibiki. Ndajya gufata script arambwira ati hanarana ngezeyo nsanga niwe. Uragenda script araje nsiga isakoshi yanjye nimba kiyigira nimba nayigira simbizi ariko nayisizeyo. Script se warayibonye yarayiguhaye? Ntayo nabonye yari ari kumbeshya kandi uwo director arakomeye cyane akora amafilime ya dance ngwiki ariko icyiza cy'abantu bose baramuzi ko ari ikirayo. Yarasebye nawe nubwo nyine wenda atapfa kubyemera yuko yaraseburujwe kuko nyine nta muntu umucira kari urutega usanga bose bamuvuma. Rero urumva akazapfa nabi. Nyuma yaho rero wamaze gufata mana yagarukiraho amazi imyaka nkasa ntago twamuvuga twebwe se twaje kumwamamaza. Yaramamaye bamuziho ibibi w'umusitari kubi. Noneho yibonye nk'umuntu nk'uwo ukabona aracyakora amaproje akomeye atayakora kandi harimo abana b'abakobwa bashya. Iyo kimenyane n'iki yavuze ikimenyane n'iki wumva iki umunyamakuru we wumva iki dore yicaye gutya arica agakiza kandi Mana mbega umugabo mubi yo ariko bazarimbuka. Nise nimbashino nonje nziza umwana w'umukobwa yafashe gutya amushuka kagiye kumukoresha aramugira nyine akajya amukoresha ibyo ashaka arangije aramureka. Ibaze nje none hari abakobwa baba bibana akenda kamara nk'icyumweru yumva ngo yakize cyane bagakora ikintu nyine bitewe n'urukundo afitiye nyine sinema aragenda araryamana pe ngaye baze guhemuka gutyo birangira n'urata mukoresha birangira shata mukoresha. Ubwo so urumva uwo muntu ari umuntu uzashya nawe yashatse kubikoza nawe mwireka ko umwana wawe w'ikigali. Jewe yanjye nararezwe buriya niyo duhuye agira isoni ari na procedure ko guhuriramo nawe navuga kuko bahita bamumenya. Yarandebaga akaza kibaraguza nyine kwa kundi umuntu yibaraguza cyamurenza kongera akajya. None ngiye yarambwiye nyuma y'icyo gihe yarambwiye ati wowe zira nta hantu uzigera ugera. Urumva nge nagiyeyo turarwana director muzima tumaze guserera mushuka yuko ngiye kuri toilette of course wese yari mu nzu agakapukanye nkasiga mu cyumba naratibitse hari agasambiri gutyo naratibitse mfata moto nditahira. Umugabo ategeza yuko nyine agiye kubona wapi aramagara bite ni byiza uri ndi kuri moto ndi gutaha. Hanyuma wari mutubwira ko bijyanye n'umuntu wakwitwayeho nabi yitwaje inshingano yari afite. Yambwiye yuko ngo nta nzigera ngera. Urumva icyo gihe nyine nagiyeyo ngezeyo ashaka kumpipiza turaserera byatari ngeze ndamubwira okay kanje kuri wese inuza yari iri mu nzu toilette agasakoshi kanye nkata mu cyumba ajya nko kuko ndahari narasohotse naratashye. Yego amagara ndi kuri moto uri namubwira atego mana ubwo ngewe ndi kumanuka ndatashye atari ko we wigize ibiki ati nta hantu uzigera ugera wowe ushaka kugera ngo kugera muri sinema neza. Amingero z'abandi bakobwa nyine ngo yapipije ngo barana barunaka barushiki ngumva ngo baragushuse ngo harya ngo uteye neza icyo gihe nteye neza arambwa ngo baragushuta uteye neza ngo gayo tayawe uzayifata uyirye ngo uzayifata uyicuze ngo nta hantu uzigera ukina aranda. Ejo ndi hari projet twahuriyemo turarebana mu maso ndambwira rye ntambwe ngo nta hantu uzigera ngira. None wari wamagana undi mu director siwe ya projet iri kudirectingwa n'abantu babiri yego bitewe n'ukuntu nyine iri big ndambwira ati none subahani wewe wamamagaye atoya sawa arambwira ati ariko ushobora kuba ugira inzika. Ndambwira ati mani warambabaje ku rwego wowe ni izina ry'Imana uzapfa nabi kandi murambikubwira ko uzapfa nabi ko nimushobora gufata umwana w'umukobwa uri kwinjira nkaho wakamumenyesha ukamubwira ko nta bibi kuko uri umuntu mukuru nyine abantu bakabaye bareberaho yego ariko ukamfata muri biriya buryo ukambwira ukuntu nta namwe nzagera. Ngiye bazi ko icyo gihe yamenyaga na projet ndimo agakora ibishoboka byose ngo nyivemo wowe ngo nzatuma ugaruka hano wizanye uzunsaba imbabazi ngo kuba naragushatse ukanyima. Eswe
wagize amahirwe uwo n'umwe waramucitse ariko hari abana b'abakobwa batabasha gucika umutego reka mbabwire mwa bakobwa mwe ni ukuri ko Imana mushaka kuza muri sinema nuzajya muri proje y'umuntu yagusambanyije nuzajya muri proje y'umuntu ngo nuko yagupipije yabanje kugupipiza ntago azigera kubaha kandi icyo gihe nta grant ibyo bintu bifite uzakoramo rimwe ukoremo kabiri ubwa gatatu azajya kureba nk'ibishingwe kuko azaba yabonye utundi twana dushyashya ashaka natwo kurya ajya akwereka yuko uri ikigo ry'uri n'igicucu nimba ushaka kuza muri sinema yacu ihangane pe ube strong wigira umukobwa wiyubashye utume bagutinya kuko nta muntu wubaha umuntu utiyubashye yego icyubahiro kirakorerwa ntabwo gitangwa gutyo gusa so nimba rero uje muri sinema uje watandaraje ngo bagupipize ngo ushyire mu maproje wowe urasebye uraje boosting ukwezi kumwe amezi abiri duhite tukwibagirwa mana we twa turimo tubwira bimwe mu bintu bigomba guhinduka muri sinema icyambere wakitubwiye icyambere na abo bantu ni ukuri ko Imana abantu mufata abana b'abakobwa mukabakoresha ibyo mwishakiye ngo kugira mu bakinishe mwitekerezeho mumenye ko turabimenya nibwo tutabibabwira kandi benshi mu bo mukinisha turabazi tuzi ko muri ibigoryi muri ibiraya muri ibintu by'ibicucu bitabaho ari uko wabona mwambaye imyenda gusa ariko tuba tubazi rero mu rwego rwo kurinda izina ryawe kujyanye nuko tukubona nuko abantu bakuvuga abantu bo audience abantu batabazi mutabana nabo ibyubahiro babaha koko tuboneka ari ibyubahiro mu deserving ihangane wiyubaye ugenda ushaka abakobwa tutazi barahari benshi ubajyane mukora ibyo mukora ariko udafasha umuntu ushaka gukoresha nibyo bibiri byonyine cyambere tubwiye kwironda ugasanga timu ni imwe n'abantu bamwe badahinduka icya kabiri tubwiye aba director ubwo rero wowe uhamije bimwe bajya bavuga ko muri sinema baba muri oye nta hantu izo ruswa zitaba ngiye impamvu mvuze muri sinema nuko niyubarizwamo ariko hano hose ibyo bintu bibaho pe ariko ngewe ni ukuri kumara sindi kukubeshya hari igihe kimwe nzaza nka mentioning abantu nka babiri ni ukuri murambivuga nka babiri ku buryo muzakorwa n'isoni kandi ndabizi ko muri comment muzabonamo abantu nk'igihumbi bavuga ko muri ibirayi kandi mutiyubashye kuki ibyo bintu bibabaho nimo bibwira inzego no kubera iki uko urumva ibyo ni ihohoterwa upfira muri Nyagasani ibyo ni ihohoterwa ni ihohoterwa njye najya kubivuga ni igihe naba naryamanye n'uwo muntu ariko no kugerageza gushaka kuguhohotera impamvu utajya kubivuga ino sinema yacu igira mu nyangire icyo cyo pe irakigira nimba n'urugero njye ngiranye ikibazo na runaka ari inshuti ya runaka ari inshuti cyane nyine nta wakongera kumakaza yego bagira mu nyangire reka nkubwire nk'urugero njye ngiranye ikibazo n'urugero na Jojo yego Jojo akaba ari inshuti ya Miki bari inshuti cyane kurusha uko ni inshuti ya Jojo Jojo nta kazi yazongera kuma kandi atabwira na Miki ati zeru ntuzamuha akazi Miki nta kazi yampa Miki agatabwira runaka wundi bari inshuti nyine ubwo nahita ubwo kariyeri yawe yabirangiye kariyeri yanjye yabirangiye kandi sinshaka kwirangiza ahubwo icyiza tutarenze kujya kubaripotinga nabo bakikosoye bibatwaye iki nabo bikosore kubera iki umuntu arindira ngo umuntu ajye ngo ngarinde kumutunga urutoki amuvuga ubwe yakitekereje akabona ko ari kwiyangiriza izina rega nagaritwe gusa tuzagusuzugura njye nzakureka ko nkubashye ariko in the name of Jesus sinzaba nkubashye uzahari n'ibintu uzajya umbwira mbikore kuko nyine ako kanya ndi kukubaha nka boss kuko abanyarwandakazi twatojwe kubaha ariko urasuzuguritse pe nabo mu bana bose barakuzi ko usuzuguritse ahubwo twe dupretendinga nkaho tukubashye ariko turaturenzaho ndumva ari ibintu byinshi cyane bihari muri sinema kandi bigomba gukosoreka kandi koko ariko kandi bitabujije yuko hari n'aba director beza njye nabahingiro nk'aba director nka batatu beza babana beza agufata nimba gukundira icyo ukora akavuga wowe nzagupushinga bitewe nuko nyine ukora uri kuduhereza ibintu twari twarabuze akabigukundira akabigufashiriza nta kindi kiguzi Imana ishimwe ubwo bose batameze uko bose ntagaruka ubwo abadukurikiye nugegeza amahirwe muri sinema ukabona hamwe biri kwanga gerageza ku bandi director kuko handi witurize yereka Imana riga ariko zera bamwe mu ba director namwe babashinjwa kuba hari namwe mushaka ikintu
muba mwumva mwakora buri kimwe kugira mu kigereho, akaba ari nayo mpamvu kubafatirana kwanyu biborohera. Ibyo ni bya bindi man, umuntu washonje cyane uwo muntu icyo yabona cyose arakirya, nta nubwo yumva ko icyo kintu kibishye, yumva ko kibishye nyuma yamaze kukirya. Ibyo bisobanuye iki? Nimba nsonzeye cyane sinema kuri rwa rwego icyo bansaba gukora cyose nakora, nzagikora, ariko nyuma nimara kuyigeramo nagiye kuba n'ingaruka z'ibyo nakoze ndi gushaka kwinjiramo, nibwo ndavuga kuki nakoze bino bintu. Rero aho kugira ngo nzicuze nakumira icyaha kitaraba, bagira amahirwe batarabizamo, tuba tubabwira nkatwe tubirimo, tuba tubabwira uburyo yabyitwaramo. Ugira inama agira umugira inama, igi ryahanuye inyoni. Ubwo rero namara kubigiramo akicuza ibintu yakoze, yumva bamutarama, bicara bakamutarama, uriya aratanga, yicara bakamutarama, nibwo azicara akumva ntacyo amaze, ariko wari wicara nko kuri setimu kumva bafashe umukobwa umwe bari kumubara, uriya yahaye runaka, ubarihe bagahita kubwira ukuntu nta hantu hamwe ari, ako kantu urakumva. Noneho ukumva n'undi bari kuvuga ati uriya mwana aragigira, unibeshye ukamukoraho yaguca intoki. None se ubwo ukwiye kubahwa n'uwohe? Birumvikana nuwabashije kwirinda. Yego rero umuntu azi ubwenge yakabaye yirinda mbere yuko ibyo byose bibaho. Gusa ngiye Imana yanjye reka mbabwire, ni ukuri kw'Imana nicyo kintu cyonyine kizankura muri sinema. Njye numva ko nta kintu cyankura muri sinema, ariko mu munsi hagize umuntu wongera kunzanaho ziriya boro, kandi muri ari umuntu nubahaga, nzaza gutya kuri kamera murabure mbimubwire, mbabwira ati muba mwubatse hanze hari abakobwa nka sa, mujye muduha amahoro ndangize nivire muri sinema njye gukora ibindi. Baratubabaza, babaca intege, barabananiza. Kuki mutunaniza? Ubutumwa direct kuri abo bantu, ubutumwa bwihuse nuko ngiye n'ukuri kumana sindi kukubeshya. Rimwe nzaza mentioning umuntu, kandi nuko wenda dutinya dutinyira ubusa, ariko aramutse yagize umuntu nk'ubu igitambo cy'abandi, wallahi babireka. Babireka ndetse yishimira guseba. N'ubundi barasebye yego kuko turabazi, ariko noneho audience ntago ibazi. Tuzabasebya no mu bafana babamenye ko mutabaho muri ibicucu, nta cyubahiro, kuko no si umuntu atuyubashye ninde kumwubaha. Sawa, reka garuka muri mudu, garuka. Garuka, wageze kure bakubabaje cyane, nabibonye ari ibintu byakubabaje kandi koko biranakwiye. Umuntu gukubwa ngo nta hantu uzigera ugera ngo wowe nta buzagera, noneho atanaguhoye ubushobozi bwawe, ahubwo aguhoye ko hari ibyo yagusabye ukamwima. Kandi nabo yari yanshinye bitewe nuko nkora neza. Nyuma nyine ngo kuko atene ibyo bintu nkabimwima, ambwira ko na projet azambona amaze akora ibishoboka byose nkayivamo, kandi koko yarabikoraga. Ariko nyine none se hari umuntu urishimana imbaraga, hari umuntu urishimana amaboko, yarakujya koza ibyo nk'umuntu, Imana ikora ibyayo nk'Imana. Ubu dusigaye duhura muri projet akanyobora, agatuza akananyitwararikaho. Ubu ngubu biranagoye ko yakongera gupfa gukora irindi kosa, kubera ko gato kidogo nzahita nzamurabura. Avuga ko ibyakoze byakaze, kugira mvugire na bakuru bacu bari gushaka kuza muri sinema, na bashiki bacu na basaza bacu bose. Ni byiza cyane rero ko dufata umwanya tukagenda tuganira ibintu bitandukanye, birakora cyane. Rero niba ushaka kugura inzu, hari inzu uri kubona muri screen zawe, hariho na nimero za telefone, ushobora kuzihamagara ukabaza imwe muri izo nzu, hanyuma ubwo nawe ugatunga inzu yawe. Abantu benshi bakunda kuvuga ko buriya igihugu nicyo utunzemo isambu. Rero ushobora kutayihinga kubera ko utari umuhinzi, ariko ukayishyiraho igikorwa remezo. Hari abagushyiriyeho rero ibikorwa remezo, wowe ugura inzu, hanyuma ugatangira nawe kugira igihugu cyawe ariko unagifitemo imitungo cyangwa se ibikorwa remezo, uhereye no ku nzu yawe. Ni sawa cyane. Hanyuma Zera, reka turimo tugenda tugana ku musozo. Sinzi niba ari ubutumwa ufite wagenera abakunzi b'Ubuhamya TV. Bakomeze bayikunde, bayishyigikire, bakuri subscribe, basharinge, kandi abantu badukunda natwe turabakunda cyane. Tuzatunagaruka, tugaruka tubaganiriza niba twereka urukundo, ariko yego.
Reka ngushimire cyane kandi nkubwire ngo courage. Thank Filimi you. zawe ukina ngenda zikunda nkunda kukureba. Courage, uri umuhanga. Uri umuhanga Murakoze. kabisa, n'abantu benshi bagukurikire. Ufite YouTube channel, wakongera ukabibutsa amazina. Ni Zera Films, bajye kuri Instagram ni Zera Bahati cyangwa Zera Bu, na TikTok ni Zera Bahati Nihinduka. Bamfollowing. Mugereyo rero mumushyigikire, mumwereke urukundo rwanyu. Urukundo rwanyu ruramumotiva, rukamumwibagiza ibyo byose aba yagiye anyuramo, byibuze akabona ko atavunikira ubusa. Rero reka tugushimire cyane, reka dushimire n'abakunzi bacu bari badukurikiye ku Buhamya TV. Wowe wakoze subscribe warakoze cyane, ariko nawe utarayikora kandaho kugira ngo umuryango ukomeze waguke, tugire benshi badukurikira, kandi turakwizeza ko tuzatukugezaho amakuru menshi cyane, yaba ibyamamare mukunda, yaba n'abandi bafite ubuhamya bugiye butandukanye. Icyo tugamije ni ukubaka. Niyo mpamvu tugerageje kwinjira muri sinema tukarebamo ibintu byinshi bitandukanye, ukamenya ko hari inzira nziza ushobora kunyuramo, ukamenya ko hari inzira mbi ushobora kunyuramo. Mwakoze cyane rero, reka mbashimire cyane. Nge nitwa Obedi Bizimana, Imana ibarinde.